ibibazo baciyemo bagicamo imyaka 3 irenga irashize umuryango utotezwa ni ibintu bigeraho bikarenga ubwenge bw'umuntu ukayoberwa icyo wavuga ariko ibi byose biri kuba ntabwo bitangaje kuva bakwica nyirabyo wabiruhiye kuva akiri muto Rwigara Sinapoli umuntu wese yari abizi yuko bizagera ahangaha bizenda ingapu muri ubu buryo kuko turabizi ko bamutoteje kuva kera umwana we yabivuze bashaka uruganda rwe ari rwo bariho bateza cyamunara bateza ibyarimo cyamunara umutungo we wose barawushatse kuva kera so kuva bamwica rero imyaka 3 ishize ni ibingibi twari dutegereje ngibi nyine agatsiko kabicanyi kabigezeho igitangaje yewe ikintangaza kugeza ubu nibaza ukuntu hari abanyarwanda bagikoreshwa n'iyi leta iyi leta yamaze kwigaragaza uburyo bwose ko ari abicanyi nta cyiza na kimwe bashakira umunyarwanda uwo ari we wese bakicara ndacyavuga ko b'abanyarwanda bakiri inyuma bagikomeza kuyikorera no kuyisingiza no kuyisenga bakicara bakarebera umuntu akicwa bene kariya kageni uburyo Rwigara yishwe si we wenyine hishwe benshi ariko muri aka kanya niwe mvuga akicwa akicirwa mu maboko y'umufasha we akicirwa mu maboko y'umwana we abanyarwanda bose babireba isi yose agasenyerwa ntabwo byakozwe rwishwa byakozwe ku mugaragaro izuba riva bashyiraho n'agashinyaguro kuri iyo murabyiyumviye muri iyo audio Serge umaze gushyiraho ati uwamwisha aracyafite igihunga mugasuzuguro n'agashinyaguro karenze ubwenge bw'umuntu bakamburwa ibintu byabo bakabisahura abajura barabisahura mu buryo buteye ubwoba nyuma yo kubisahura barabafata barabafunga umuryango wose bawushyira muri prison n'ubu bamwe baracyarimo ibyo byose abanyarwanda babirebera ariko barakomeza bararebera barakomeza basenga leta y'abicanyi y'agatsiko n'ubu baracyabasenga baracyabari inyuma ni ibintu byewe no babindenga abanyarwanda bafite uwo mutima koko ko nabonye ababicanyi ntawe batageraho ubu bazi ko n'abejo n'ejo bundi bizabageraho ese bizagenda bite nibiramuka bibagezeho mu bindi bihugu bigendera ku mategeko iyo ibintu nka biriya bibaye abaturage ubwabo barahaguruka bakanga akarengane gakorerwa bagenzi babo bakanga ako karengane haba mu nyandiko haba mu itangazamakuru haba mu myigaragambyo mbese haba no mu batorewe gushyigikira inyungu z'abaturage n'ibindi bafite uburyo bwinshi bakoresha ariko iyo igihugu kitagendera ku mategeko n'ibyo nyine ubutegetsi buba ari bubi buba bwarapfuye buba ari abanyagitugu abicanyi bariya mureba abaturage bakagenda babaho mu bwoba bakabaho mu bwoba nuko bikaba nyine kuriya mu gihugu cyacu bimeze bagakomeza bakarenganya abanyarwanda bakicwa umwe ku wundi undi ku wundi reka mbabwire Rwigara Sinapoli yishwe mu kwezi kwa kabiri ku itariki 4 uyu mwaka ku itariki 4 z'ukwezi kwa kabiri yari yujuje imyaka 3 yishwe uyu munsi turi mu kwezi kwa gatatu nibwo barimo barangiza bari muri finali y'ibyo batangiye mu myaka 3 ishize uretse ko we bari baramuhereye kuva muri za 1995 kuva intambara yarangira bagenda bamwica urw'agashinyaguro bamwica ahagaze barinze kujya kumukuramo umwuka bari baramugize igishushushungwe so turi mu kwezi kwa gatatu barimo barafinaliza ibyo batangiye
baragurisha imitungo ye, ejo bundi bazaba bateje cyamunara, inzu abana barimo babashyire ku muhanda babe mayibobo. Mu kwezi kwa kane tugiye kwinjira mu cyunamo cyo kwibuka abatutsi bishwe mu gihe cya jenoside. ese baresikape aho mwicaye hose, harya iyo mwicaye mugasubiza ubwenge ku gihe mugatekereza, kweri jenoside yararangiye? wowe muresikape aho uri hose wicare hasi witekereze mbere ko winjira muri iki cyunamo tugiye kwinjiramo cy'ukwezi kwa kane. nahoze ndeba iriya videwo y'uriya mwana wa Rwigara aho bavugiraga bariya abana be. hari umusore nabonye wari uhagararanye na bariya bakoraga cyamunara, uriya metere, nibagiwe n'amazina yabo sinshaka no kubamenya. hari umusore wari uhagaze iruhande wari wambaye ikote y'umukara, yewe sinari muzi ariko abamuzi bamumbwiye, ni umwana w'umuresikape nzi neza cyane bene wabo ndetse tunabana. ariko numvise ko ari mu bantu ngo bakoreshwa bakagenda bakagambanira bene wabo hariya hirya nk'uku nguku nyine, bakaza bakavuga ibi n'ibi kuri bene wabo b'abaresikape, ariko bakicara bati turashimira Perezida Kagame yahagaritse jenoside. ubu kweri jenoside yarahagaze? bareba uyu muryango wa Rwigara ukuntu urimo utotezwa, watotejwe n'uyu mwanya udutotezwa, umupfakazi we akaba ari muri prison, umwana we w'imfura akaba ari muri prison, abana be barimo bagaraguzwa hagati hariya, ariko bati yahagaritse jenoside nuko tugende tujye kwibuka. really? ese mwarindiriye jenoside ikarangira ko igikomeza? imyaka 24 irashize n'uyu munsi ikaba igikomeza, mwarindiriye mukazibuka jenoside yarangiye? uyu nuwo tuvuze, uyu nuwo tumenya kuko yarazwi. ni abatutsi bangahe bakomeje gupfa kuva jenoside yarangira kugeza muri uyu munota? ni abatutsi bangahe kandi barokotse iyo jenoside bakomeje kwicwa umwe ku wundi undi ku wundi? n'uyu mwanya n'abitwa ngo bararokotse bakabagaraguzwa gati, ariko abanyarwanda, abaresikape, abatutsi baricaye hariya bararebera, barakomera amashyi mwicanyi. mureke mbabwire, Bibiliya iravuga ngo iyo umwuka wera wageze aho wagukuyeho amaboko nta cyiza ushobora gukora. iyo mbirebye nsanga Kagame n'agatsiko ke umwuka wera yamaze kubakuraho amaboko, kandi iyo yamaze kugukuraho amaboko ntabwo uba ukibabariwe, biba byararangiye. ariko banyarwanda mwebwe musigaye muri inyuma y'ako gatsiko, mukomeza kugera ikirenge mu cyabo bicanyi, mukajya inyuma y'abana b'imfubyi mugakoma amashyi mukogeza, mwari mukwiriye gusubiza ubwenge ku gihe, mukamenya ko ejo n'ejo bundi namwe ari mwebwe mutahiwe, cyangwa bene wanyu, cyangwa abo mwabyaye. hagowe uhohotera abapfakazi, hagowe uhohotera imfubyi azabona ishyano. ndafata mu mugongo bariya abana ba Rwigara bari hariya bakomeje kugaraguzwa hagati, bafite umubyeyi uri muri prison, bafite umuvandimwe uri muri prison, hejuru y'akarengane karenze ubwenge bw'umuntu gakorwa n'agatsiko k'abantu b'abagome b'abicanyi bibasiye umuryango. ariko umwana yabivuze ati Yesu wenyine, Imana yo mu ijuru ireba, niyo izabarenganura. ariko sinarangiza ntabashimira ubutwari bwabo. bana ba Rwigara bakimara kumwica naganiriye na Diane, ndamubwira nti Diane, ubanza namwe mukwiriye kuvaho
abo bicaye namwe bazabica. Arambwira ati tante, nta kintu kibi mu buzima kizambaho ngo kimbabaze nko kuba baranyiciye data. Mbabwire rero, mfite ubwoba nk'umubyeyi ko bariya bagome n'aba bana bazabagirira nabi, ariko aho bigeze aha, aba bana icyo bazabakoraho cyose bamenye ko ari intwari, bahagaze ku maguru yabo yombi barwanirira amaraso y'umubyeyi wabo kugeza muri uyu munota. Niyo babizira, kandi barimo barabizira n'uyu mwanya, ariko bazaba barakoze ikintu cy'ubutwari umubyeyi wese yaba so proud y'umwana we n'umubyeyi we. Nanjye bana, ndi so proud of you. Ibyo mwakoze, ndi so proud of you. Mwarahagurutse muvugira amaraso, muvugira umubyeyi wanyu wazize akarengane, yicwa azize ubusa, n'abandi banyarwanda benshi batari bafite ikivugira. Murahaguruka mwerekana akarengane kari muri kiriya gihugu, mwerekana agahinda abanyarwanda benshi bafite. Imana ikomeze ibane namwe. Abo bicanyi nta mbabazi babafitiye, n'ibitari byo bazabikora, ariko Imana yo mu ijuru dusenga irabireba, ibafitiye impuhwe kandi izabarengera, izaturengera.